uyu munsi icyo nakwita ngo ni akagamba ni kabo cyangwa se uyu munsi icyo nakwita ngo ni saga indi yavutse nuko uwitwa Emmy Nyawe uyu munsi atakiri kubarizwa kuri televiziyo ya 3D TV nk'umwe mu bantu bari bamaze igihe n'ikindi bahakora ndetse yari umwe mu bahungu ndetse navuga yuko ari umunyamakuru nawe wari mwiza ndetse wabonaga ko uyu munsi ari umwe mu bantu bateguraga ibiganiro biryohije cyangwa se ari umwe mu bantu bari bamaze kuba bafata ino cano bakayinyeganyeza ndetse bakishyiraho icyo nakwita ngo n'imbaraga zabo ariko uyu munsi turi kwibaza ngo televiziyo ya Dynamic uyu munsi niba yashobora kuba yateruye abitwa kare abakozi ba 3D bagera muri batatu igaterwa Djihad wari uyitunze mu buryo bw'imirebere cyangwa se uburyo bw'iminjirize by'amafaranga igaterura uwitwa ngo ni Emmy Nyawe uyu munsi wari umaze igihe kingana hafi n'imyaka ikabakaba hafi muri tatu akora kuri no televiziyo ubu si ubugambanyo kugira ngo ubasenye televiziyo ya 3D uyu munsi yari ifite audience y'abantu benshi bayikurikirana ubiyica no ayagiyeho ni yaca no nubundi iriho abanyamakuru bagiye bafundwa na kina 3D nubundi ni 3D ni 3D yose ubwo bateruye ya umukameramani ari umukameramani n'aba 3D ari abanyamakuru n'uwa 3D ari n'uwahoze ari arutegura ikiganiro Djihad nawe yari uwa 3D uburabona atari guhangana noneho gugiye kubaho Yes, reka nangire basoze nze mbifurize gukomeza kugubwa neza aho muri mudukurikenye muri benshi ndetse mbifurize gukomeza kugubwa neza ndetse no gutangira ukwezi kwa gashyanero umunsi tugiye kwinjiramo ndetse mbifuriza kugira ngo muzakugiremo ibyiza muronke mubona amafaranga cyane cyane ko ariyo natwe tuba dukeneye umunsi ku munsi nange mbanyakeneye ntese mvuga ko nayakeneye jado bimeze bite sha ntako bimeze gripe zimeze nabi mwana kirepo itagura twatonini yo tumwe iminsi itatu ngo ibintu bitabyoroha cyane giye guca kuri pharmacy nange mvuga ngo tubyifuriza abantu bose badukurikiye kuzagira ukwezi kwiza ndetse no kuzakubona amafaranga nizere ko nawe uri mu bintu usengera ugisengera amafaranga amafaranga si bwo umuntu utayasengera agosengesho dukora twati imana duha amafaranga agomba kuboneka amafaranga amafaranga yagomba kuboneka uyu munsi rero niceye mu kajaride nkaka ku masaha nkaya akabaka bafi za saa sita n'igice mu gihe abandi bari ku meza barimo kurya njye mba mbazaniye inkuru nakwita ngo nakasamutwe kasongo yihwa inkuru za kasamutwe zimwe uvuga ngo ni inkuru abandi batari bavugwa cyangwa se inkuru abandi batari bagira icyo bazivugaho uyu munsi nshaka kugira ngo turebere hamwe ikintu cyitwa icyo sinzi ko ndaza kubyita niba ari ubugambanyi niba ari akagambane kari gukorerwa kuri ayo macano atandukanye yo mu Rwanda ndetse nakwita ko ari ibintu noneho byahinduye isura ndetse byamaze gufata indi ntera indende nshaka kugira ngo nze kubiha inyito imwe ngite ko ari showbiz ariko mu bundi buryo ntabwo ari showbiz kubera ko niba ushaka gusanga carimwe yifata igashora amafaranga mu bantu runaka kugira ngo ibaterure ibavane kuri carimwe ibajyane ku yindi cano ni ibintu biba bigoye ndetse ni ibintu ushaka kuba byasubiza n'inyuma cano na zimwe na zimwe cyane cyane ko hari cano zimwe na zimwe zagiye zinazima kubera ko hari abanyamakuru bari basanga bazikoraho ndetse bakaza kwimurwa cyangwa se bakaza kuvanwa kuri izo cano bakajya kuzindi izo cano ndaza guhera kuri cano uyu munsi sinzi nabonye wenda yatangiye kugenda izanzamuka cyangwa se kugenda isa nkaho isubira
yasubirana ubuzima gatozi ariko ikaba yarayigeze guhubagurika ikitura hasi ndetse uyu munsi no kuba umuntu yakongera kwizamura biragoye jado mu minsi yashize twigeze tubona inkundura y'uburyo uwitwaga Filipita cyangwa se uwitwaga MRN cyangwa se muri ndahabi bose bakoraga kuri televiziyo ya The Choice ndetse baza no gukora Cano yitwa The Choice Live ndetse na Cano yakoreweho ibiganiro byinshi na muri ndahabi cyangwa se MRN ibiganiro ndetse byanarebwaga n'abantu benshi cyo gihe abakurikira cyangwa se abasura iriya Cano ya YouTube bagiye babireba cyane kubera ko ni ibiganiro wabonaga ko birebwa ndetse ni ibiganiro wabonaga ko batumiramo abantu bingire zose ndetse batitaye kucyuriki waburi imano yinda yo kuburirimba baragutumiraga yaburi umukomediye baragutumiraga yaburi umunyamuziki cyangwa se umukinnyi w'umupira baragutumiraga ndetse wabonaga ko yari Cano iteza imbere imyidagaduro muri rusange cyane cyane ko ibyari muri auditorium line yabo cyangwa se mu murongo ngenderwa y'ibikorwa bo bakora nyuma haje kuba kutumvikana hagati ya Filipita ndetse na MRN biza kuba ngombwa ko Irene ahita afungura Cano uyu munsi akoraho yitwa MIE Empire ndetse baza kongera kuvuga yuko aba bombi bigeze no gushwana ndetse bigeze no kurwana biba ngombwa yuko uyu Irene acuku no kongera kuba yanahura na Filipita nyuma bongeye kubyutsa icyo nakwita ngo ni umubano mwiza wo kuba barongeye bahuza imbaraga ndetse bahura mu kiganiro cya kitwa Sunday Choice Live ndacyo gica kuri ya televiziyo ya Isibo TV ndetse nyuma biza kongera kuvuga yuko haje magatotse ndetse birangira uwitwa muri ndahabi Irene atongeye kugagara muri kino kiganiro ibyo byakuruye ikibazo gikomeye ndetse haza kubaho gushaka izinderema zaza gukavaringa icyuho muri ndahabi yaramaze guteza nyuma mu banyamakuru bahawe umwanya wo kugira ngo ubaze wigaragaze harimo nk'abitwa ba ba Moses uyu munsi Moses yari gukora kuri RBA hazamo abitwa ba DC Crema nyuma ba DC Crema nabo baza kuvamo hazamo abitwa ba Babu Rwanda nyuma hazamo nabandi banyamakuru batandukanye aho uyu munsi Cano ubona ko nubwo igerageza kugira ngo itere imbere ariko ubona ko rwose bitandukanye n'imirebere ukuntu yarebwaga mbere uriya mugabo agiye ari cyangwa se uburyo yarebwaga uyu munsi bitandukanye n'uko irebwa kandi ni Cano uyu munsi iri hejuru cyangwa se iri muri Cano uyu munsi zifite abasubscribers menshi cyangwa se bazikurikirana benshi ndetse uyu munsi utabara kuvuga ko byabaye ikibazo gikomeye kugira ngo haboneke undi muntu waza ku we waza kunabita ngo kuza kuza kuziba icyuho MRN yashobora kuba yarahazibiye cyangwa se atigeze ahakorera nyuma ibyo bintu iyo saga yavuye kuri iyo Cano ya The Choice bikomereza kuri Cano ya 3D Cano ya 3D nayo yaje kubaho icyo nakwita ngo ni ukwimurwa kw'abakozi cyangwa se ukuvanwaho bamwe mu banyamakuru bari bakomeye bari bayiriho ndetse baragenda kwikubitiro hagiye abakameraman byo byose burya abantu bakurikirana izino televiziyo zacu ushaka kusanga we ni umukameraman mutamuzi cyangwa se mutageze amahirwe yo kumubona ariko nabo ni abantu bakora akazi gakomeye cyane ndetse n'abantu uyu munsi wakwitwa ko ari abantu baba bafite akazi ndetse nubwo badakunda kugaragara ariko kuri zino televiziyo ariko nabo ni bakomeye ariko ku ikubitiro 3D babanje kubura abakameramani cyangwa se babaje kubura aba DOP bakora ako kazi nyuma televiziyo ya 3D uwitwa Djihad ndetse wari umaze gusa nk'uwigaruriye imitima y'abagore benshi kuri iyi televiziyo yaje guhita yerekeza kuri televiziyo nshyashya yari imaze kuza yitwa Dynamic ndetse asanzeho undi musesenguzi ndetse benshi baramuzi bamwita Kamarade aho bavugaga yuko Kamarade ngo iriya Cano adashobora kuba yayishobora ndetse biba ngombwa ko bashaka umuntu muri iyo minsi uyiguhitinga ari we Djihad ndetse baravuga ati Djihad tugukubisa akamodoka keza tugakubita umushahara mwiza kuza ukicana kuri Dynamic ntihagire indi televiziyo uzagaragaraho bigutwaye iki benshi muramuzi Djihad yari umwe mu bantu ushobora gusanga uyu munsi
yakoreye kuri 3D ejo yakoreye kuri ndica nurunaka ejo yakoreye kuyinde ariko kontra yahawe cyangwa se kontra uyu munsi yasinye imubwira yuko adashobora gukorera kuyindi cano iyo ariyo yose ndetse byaje no guteza n'ikibazo gikomeye cyane aho uyu munsi abamukurikiraga kuri 3D baje kumurirwa irengero ndetse biba ngombwa kuba nimuka bahita bajya kuri iriya cano cano uyu munsi imaze kugera mu basubscribers bagira mu 50,000 urumva ko uriya mugabo cyangwa se uriya mushu wanyu hari ikintu ashobora kuba yarakoze Uyu munsi icyo nakwita ngo ni akagamba ni kabo cyangwa se uyu munsi icyo nakwita ngo ni saga indi yavutse nuko uwitwa Emmy Nyawe uyu munsi atakiri kubarizwa kuri televiziyo ya 3D TV nk'umwe mu bantu bari bamaze igihe n'ikindi bahakora ndetse yari umwe mu bahungu ndetse navuga yuko ari umunyamakuru nawe wari mwiza ndetse wabonaga ko uyu munsi ari umwe mu bantu bateguraga ibiganiro biryoheje cyangwa se ari umwe mu bantu bari bamaze kuba bafata ino cano bakayinyeganyeza ndetse bakishyiraho icyo nakwita ngo n'imbaraga zabo ariko uyu munsi turi kwibaza ngo televiziyo ya Dynamic uyu munsi niba yashaka kuba yateruye abitwa kare abakozi ba 3D bagera muri batatu igaterura Djihad wari uyitunze mu buryo bw'imirebere cyangwa se uburyo bw'iminjirize by'amafaranga igaterura uwitwa ngo ni Emmy Nyawe uyu munsi wari umaze igihe kingana hafi n'imyaka ikabakaba hafi muri itatu akora kuri no televiziyo ubu si ubugambanyo kugira ngo ubasenye televiziyo ya 3D uyu munsi yari ifite audience y'abantu benshi bayikurikirana ibyo twabyita ubugambanyira sinzi uko nabyita ariko biraguye cyane ariko nanone nago navuga ngo ibi bintu ni ubugambanyi ahubwo ubanza hazamo ikintu nakwita ngo ni business cyane kubera ko uyu munsi niba abakire bose arimo kurwana no kugira ngo bazamure cano zabo bisaba kugira ngo nyine ushake umuntu usanga nyine ukora bino bintu kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi bikubyara umusaruro nago nabyita ko ari ubugambanyi cyane cyangwa se ahubwo nabyita ko ari ukuba wafata umuntu kugira ngo ujye kumubyaza inyungu runaka ndetse no kumwongera amafaranga nese ubwo niba Djihad mu myaka yari amaze ntagara afite na moto afite agitegaga kasike urumva sodi agitegaga kasike kuza kukubita nuza Hyundai Kia urumva ukawigendamo urumva wewe byo wabyangaje ado sananye nago nabyanga kandi nago ngiye na blaming umuntu wavuze ngo yarahavuye niba bampaye ibiceri nange bambonye umuntu nyishura nahita ngo ati ba tayari rero nuko byagenze rero yaravuze ati abashora mari bari gushora imari mu bikorwa byabo nawe bamuhaye makese yahava ntago yahava none uyu munsi ikintu kitwa ko no gisigaye none kinahari nuko urimo gusanga ni buraca ni umuntu muri iminsi none usanga ifite nk'abakozi nk'ababiri cyangwa se abanyamakuru nk'ababiri cyangwa batatu bose bagomba gushaka ibiganiro bose bagomba kugira ngo babe bafite tuto views z'ibyo bagomba gutanga mu gihe bitandukanye no kwa kuri usanga umunyamakuru ari umwe cyangwa se ari umukameramani umwe bose bagomba kugira ngo bashakishe ibiganiro urumva ko aba bose barakaye aba bose bari mu kazi barimo barahanganisha amafaranga urumva ko ikintu giye none ikintu kirimo kuba no guhanganisha amafaranga mu makuru aka kanya ngeraho arafugwa yuko ubu 3D barimo gushakisha undi muntu waza gusimbura Emmy Nyawe kubera ko uyu munsi ubu ngo kontra yararangiye ndetse ngo biravugwa yuko ngo n'ubukungu kuri icano ngo butifashe neza bitewe nuko abahavuye bahasize icyo nakwita ngo ni ubukene ndetse burimo gutumwa bamwe mu bakozi b'iyi televiziyo ngo batari kwishyurwa neza ngo kaba biri mu ntandaro y'ikintu cyatumye ngo Emmy Nyawe ashobora kuba yavuye kuri televiziyo kubera ko ngo hari amafaranga akeneye kugira ngo ahabwe ariko akaba atari kuyahabwa akavuga ati hano hantu ndahaguma gute kandi na kontra yanjye yashize urumva ko ni ikibazo ni handi umuntu bavuga ngo reka ngufatiranire mu bibazo noneho ngo kubita amafaranga bite birangira cyane cyane kuri nawe na imirwara nayo ni umuntu ushobora kuba umaze kuzenguruka amacano menshi atandukanye kandi mu gihe gitoya kandi nawe bakeneye kugira ngo yiyubake ese wazakorera cano bazaguhemba urugero wenda nk'ibihumbi 500 ukamara imyaka itatu itanu ubona winjiza hafi miliyoni zirenga nibura ebyiri ku bantu basanzwe bazi imibare n'imibare uburyo YouTube zihembwamo urumva ko ni ibintu bigoye cyane cyane ko Emmy Nyawe ajya yivugira ati ronge mfite n'umuryango bagomba gutunga bivuga ko rero uyu munsi
Emmy Nyawe yamaze kwidarapa cyangwa se yamaze yamaze kwege ku mugongo avuga yuko atazongera gukorera iyi cano ndetse uyu munsi ibiri kuvuga yuko yamaze kwirekeza kuri dynamic uyu munsi berizwaho Djihad ndetse bahoze banakorana ndetse uyu munsi bavuga yuko bari bamwe mu bantu bajyaga batanga shows ryoshye bitewe n'ibiganiro bajyaga bategura cyangwa se bitewe na interview bajyaga bakora aka kanya igihe ari ryo kwibaza ngo ese koko icyuho agiye gusiga kuri icano hari undi muntu ugiye kuza kumusimbura kurya azabikora biragoye birashoboka kurundi bamukubera ku buryo umunyamakuru nagari kamara kuri icano kugira ngo aba yagiye ngo nihazarebwe kubera ko niba Irene yaravuye kuri the choice uyu munsi akicano ikabawe ndaharukundirebwa ariko bitari hejuru cyane wenda nuko yajya girebwa akurumva ko nyine itigabanuka niba yaragiye se guhemba abakozi bikaba bisigaye bigorana ni ikibazo gikomeye yagiye hari icyo hasiga kandi kugira ngo ndazokore nk'ibyo akora biragoye iyi story rero nayo nkayihuza ni uwitwa sorry gatoya iyi story rero nayihuza ni uwitwa DC Crema nawe wigeze nawe kugira gutya atangirana n'uwitwa Janvier Romeo nawe byaje kuba ikibazo gikomeye ndetse Janvier nawe aza kuwimuka uyu munsi nawe ni umunyamakuru wa 3D ahakora kuri cano ya 525 nawe bivuga yuko ngo ayi ikibazo cyawe cy'amafaranga ngo kumwishyura byaje kugorana bikaba ngombwa yuko uyu musore avuga ati ntange se nange ko nyine amafaranga nyine kwiba ku buzima ni gute nange nahora kunahora ndibirayi kandi mbona n'inyama zihari kandi nakoze atero ni butanyongeje nge nago mbyemera utanyongeje rwose bitekerezeho nge ndigendeye ubwo rero birangira DC Crema nawe agize ute aciye bugufi aravuga ati ronge niba ushyeneye kugenda genda nange ubwo hantu nange ugomba kuzakora nange nzahakora uyu musore uyu munsi yicaye mu kizuru cya hehe icyo muri 3D ariko ikibazo gikakanye kirimo kwibazwa ni iki SM Nyawe aragiye agiye kuri cano yitwa ngo ni abacompetitive cyangwa se n'abantu barimo guhanganira icyo nakwita ngo ni amafaranga cyangwa se barimo guhatanira isoko ubu iyi cano ayagiyeho ni ya cano n'ubundi iriho abanyamakuru bagiye bafundwa na kina 3D n'ubundi ni 3D ni 3D yose ubwo bateruye ya umukameramani ari umukameramani n'aba 3D ari abanyamakuru n'uwa 3D ari n'uwahoze ari ari utegura ikiganiro Djihad nawe yari wa 3D uburamo natari guhangana noneho gugiye kubaho ndee nago mbifata nko guhangana abo mbifata nka business niba mfite amafaranga nkavuga ati ndabona muhire urakora neza ahuri baguhangara bino nyakurengerezo nkuhibi nawe uri mukuru nago uri buvuge ngo hano ngo niho handeze harandeze nyine narakuze mfite gukomeza nkakura icyo nacyo ni kimwe icyo nacyo bagiye bakireba nago wamureze kugira ngo agume yarakuze nyine reka agume agiye yishakishije ubuzima ahubwo akabaye ushimishwa nuko abonye ahantu bamuha amafaranga menshi none ko ibyo bintu bibaho ugasanga bitangiye kujya bishwanisha bamwe mu bantu ugasanga niba Emmy nk'ubu yagiye ugasanga atangiye kwikomwa nabo yakoranaga nabo bavuga turi amutipe n'umugambanyi yaducitse adadusezeye sometimes ari giye na wenda no mu cyari tagufatira na kontrol avuga ati yo kontrol nubundi reka sigaye munza yakwishyura nubundi birangira ugende ubishyure twikomerezanyize ubu simwe gushaka guhira kiri ya cano no kuyidinde burahana iri bakayikubita hasi ahubwo numva nk'umukire wayo yabicaza akabavuga se bari kubaha ngahe bari kubaha iki erega nange ngo Janvier erega jado bino bintu sinzi uko ndaza kubyita ngiye byananshanze ariko icyo nshaka kuvuga ngo niba koko cano uba iziri gukora ariko muri iminsi none ukwezi kwa mbere buriya biragoye no kuba wabonamo n'amafaranga ko kuno n'ukwezi abantu benshi bari kurira cyane ndetse n'ukwezi ubona ko na views zanagabanutse muri rusange binagoye no kwishyura n'umukozi kuko nk'ejo mu ngihe hari umunyamakuru twaganira ambwira ati ngiye kumara amezi 3 narishyurwa amafaranga yanjye yose ni handi ukwezi kugera ugasanga amafaranga kuboneka ni ikibazo niba wenda ahembwa wenda izo 500 wati bambwereka bamaye muturu wasa wenda ndi bazanye ndabayameza mu byiciro aho rero ni umukira itazaba ati vaho ngaho ngwino nk'amafaranga
kandi uramukire kuri dynamic na warashushye aracyari mushyashya ushye reka nyine ibana birira amafaranga ntaga ari nka hariye kwa nuza kwa 3D uramugabo na wamaze giye kirekera arabizi uramugabo nawe byazi game ari marayise niyo umushora maraje ahubwo nashimishwe nuko abana bateye imbere none subu warira umwana tuvuguzanye nk'umwana uramukoze uri kumuhemba ibintu ibiryo n'urugero uri kumuhemba ibiryo akagufasha utuntu twawe ariko arimo arigaragaza ejo akazamuka ukabona abonye nk'akazi nawe azajya byigurira wababazwa nuko agiye cyawashimishwa ahubwo nuko ageze kuri ni ikibazo ku ruhande rumwe ariko nanone ndi kubona show business sinzi ukuntu irimo ndabona igiye kugisinzira usange nibura niba twe tumenyereye ko umuntu akorera hariya kubera ko uyu munsi ikimaze kugagara nuko n'abatumirwa cyangwa se abitwaga ko kuri ibiganiro uyu munsi nabo bari kujya bajyanwa cyangwa se bari kujya basinyishwa kontara zitabemerera kuba bajya gukora interview ahandi ahubwo biri ku rundi rwego uyu munsi umuntu witwa DJ Brian ni umuntu udashobora kuba wasanga kuri cano zitarenze 3 icana koreho singiye kuzivuga mu mazina yazo ariko murazizi uyu munsi kumutumira abantu bose bamaze gushyiraho ibiciro urumva niba uyu munsi dorimbogo na ubwe avuga ati ngiye kugira ngo kunumira kwawe ugomba kunkubita niba inoti 10,000 ukananegera byaba ngombwa kangwa n'icyo kurya n'icyo kunywa urumva ko yamaze kwidekarara basigaye babikora nk'akazi urumva niba uyu munsi umuntu witwa DJ Brian bivugwa yuko kugira ngo umukoreshe ikiganiro ubugomba niba ari kumushakira urusenkani rwuzuye kanamunywesha byangwa mukamukubitiramo nako ka essence akaza mukica mugakona ikiganiro ariko uyu munsi yamaze kubona ko hari cano runaka zigomba kugeza imumenyera amafaranga runaka ndetse no kuri wa munsi YouTube zihemberwa cyangwa se bahemberaho abantu ba YouTube creator bose ni hahandi nabo usanga bahabwa amafaranga aba ambese mbumbe bavuga ati niba 25 zageze abakora ku kibera bizirwa amafaranga za hano leta bavuga ati DJ Brian amafaranga yagomba kuza mbumbe ni 400,000 bahita bayamuhereza mbere yuko bakura ama yawo urumva kandi DJ Brian yari umwe mu bantu nabo batangiye bakura ku macana atandukanye niyo yakore ibyo biceri akabitwara ariko uyu munsi akora kuri cano zitarenze 3 kai na bwo muhereza amafaranga buri kwezi bamupese ndetse n'ikimenyimenyi bakagira ute bakanamufasha muri bya bikorwa bye urabyumishijeho ni mu space yagiye atambuka kuri za X cyangwa se Twitter bavuga uburyo ziracano nazo ubwazo nazo zimuteza imbere zikamukorana fundraising ndetse byaje kugaragara ko hari amafaranga runaka bamuhereza hakaba ari nayo nabo basigarana muyo bakozemo fundraising urumva uyu munsi nanone wakwibaza ngo kubera iki DJ Brian atagikorera kuri 3D kandi niho yakundaga kuba ari kandi nawe yari hano yakundaga kuba ari kugira ute ari gukorera uyu munsi ntamukira ngiye hashize igihe kinini ndarimo kumubona uyu munsi wakwibaza ngo byagenze bite ese ni cya kibazo cyo uko babuza amafaranga yo kumwishyura ni cya kibazo cyuko atakiboneka cyangwa se yamaze gufata kontara na baba tipe bondi bo hejuru bamaze kumeza amafaranga amubwira ati nuzongere gusubira hariya ahantu harani haraciriritse byagenze byaravuzwe cyane kuri X bavuga ko ngo hari abatumirwa basigaye bishyurwa kugira ngo batajya gukora ku zindi cano oya nibyo byaravuzwe cyane nibyo rwose nese ubwo niba singwaye ngo njye nkubwira se Brian afite amafaranga umuntu amuhemba kugira ngo aze mukore ikiganiro kai nabwo bikaba bisaba kugira ngo ubabanje kumukomvinka niba nkubwiye ngo na yakamwana ubwe nawe afite amafaranga umwishyura kugira ngo aze mukore ikiganiro urumva ibintu bitarabaye ubucuruzi ariko nibyo nyine baba bari gutera imbere mana urumva nago ujye ubona zova avuga ati ngewe ati nzovu ati niki wungukiye muri sinema ati usibye kwirongorera abagore ati namwe nimujya mutwishyura uyu munsi nzovu mbese mukivugana ahita kubwira ati rwose ibintu urimo kwigira ntabwo nzi ibyo ari byo nshakira agacumu ushakire nibura na transport njyewe nze dukore ikiganiro abatumirwa niko basigaye babikora nese ubwo urumva hano turimo kubaka noneho ko urumva showbiz ho nigiye kuzamo ikintu cyitwa amafaranga gusa
kuryo no ni handi nyine uzajya usanga uvuga ngo reka mutumire nimara kumutumira ubwazaza yicari hano nite mubwira ibintu agomba gukora nashaka anabeshya abanyarwanda usanga amakuru yose turimo gusohora ashingiye ku binyoma kugira ngo garuza yo wamuhaye eh utumbwa ati nange rero niba ngiye kugweza niba iryo vene uravuga tugiye gukora ibi cyangwa uravuga ibi eh usange tugendeye mu kinyoma ejo cyangwa ejo bundi urumva uri kwibaza ngo ese uyu munaje ibino bino yarabivuze ejo uko mbona giye kwinjira ati bari bamaye amafaranga ibanyishyuye n'ose bwo urwo bazajya baruca gute urumva ko none ikintu kigiye kubaho hagiye kwiyongeraho hagiye kuba ikintu kitwa ngo ni ibinyoma bishingiye kuba umuntu yamaze kwishyurwa ha amafaranga usange harimo abantu benshi bagiye kujya bamwanga usange abantu benshi bagiye kujya bamusiyiramo ikintu cy'urwango cyangwa usange abantu benshi bamaze kumutakariza icyizere kubera ko yishyurwa kandi koko aya amafaranga nawe yakeneye ahubwo usange aya amafaranga arimo kuyacumuriramo ahubwo ni handi usanga uri no gukurikiranwa n'ababishinzwe urumva icyo kintu cyo njye mu banyamakuru aho uyu munsi ushobora no gusanga umuntu amenye nk'amakuru aho kugira ngo abwire mugenzi we ubwe agiye kuri tere ahubwo kubwo kuba wenda yabimenye uburyo wenda yabimenyemo ugasanga hari undi nebo bimenye ugasanga umuntu ari kumubwira ngo ari kumwana wajya umpamagara ngo nanjye nkaza hano ngo kuri tere kuko mwahahuriye ugasanga hano n'ikintu cyitwa source de information cyangwa source y'amakuru n'abanyamakuru bwo ntabwo bakibwirana umve ko harimo ikintu cyitwa ihangana rero niba ari ibyo biri mu bantu bose yaba abanyamakuru yaba abatumirwa yaba abo babosi bacu urumva hose harimo akantu kihaye aba bose numva ko atari cyo kibazo ubwo ikibazo kiri muri ba bakozi babo bo bashaka kugira ngo bakore akantu kagakuru niba niba ari press conference ibaye koko abona ko agomba kurya amafaranga ahitamagara abanyamakuru batarinze bangaye niba ari batanu cyangwa icumi aze kubishyura cyangwa se bagurira agafanta abandi basigaye bete babe nk'imbura mukoro bataheraho bavuga ati nundi se simwaje gufata content ati mujyane content ibyo byaragaragaye ugasanga umuntu yatumiye abantu barenga imbere 30 ariko 10 nibo baraza guhabwa amafaranga ati niba mwabimenye ati muzaze ariko akaba arimo bakiza igenza bagomba guhabwamo amafaranga kandi abantu nyiriki kirori abazi ko bose bayabonye kandi ubwo wenda umubosi wenda ateguye icyo kintu we azi neza ko bose bayabonye banishimye kandi byahe niho handi uzasanga ugasanga niba abo bantu bishyuwe bakora titire nziza babavuga neza barabashimagiza bakora ibishoboka byose ariko iyo batishyuwe nabo bataha abantu bo barakaye bakora titire z'ubugome bakora amatamuneri y'ubugome ariko none ino showbiz turimo none irakomeye muri iyi minsi imihanda irimo iragenda ikomera urumva none ubwo ukabona nk'amaherezo ari ayahe y'ibi bintu amaherezo y'ibi bintu ni uko mbona none bigiye kwangirika cyane ndetse bigiye no guteza icyo nakwita ngo ni n'imirwano mbabona izazamo hari uzajya usanga umunyamakuru aho n'undi munyamakuru bahite barwana ntabwo si ubwose ibisi yaba ari inzira ahubwo yo kuba bigiye kujya ku murongo kubera ko ayo mafaranga agiye gutuma abanyamakuru n'abaki bose basa nk'aho bagiye kujya babishwaniramo hari ugiye gusanga niba uri umuntu niba arusha undi amafaranga ahita abwira undi ati uriya mutumirwa nazongere kuva hano tugiye kumufata ajya kuri ibiganiro hano cyangwa se bahita bakora itsinda niba ari ishami eshanu zivuga ati ntuzongere gukorera ahandi hatari hano ubwo ni hano ugiye kujya wemerewe gukorera aha ugahabwa amafaranga ya n'aya kandi ko bigiye kugenda ariko nibyo genda bishyigikiye urumva n'ese uyu munsi niba ashaka kuba gufata uri umunyamakuru bavuga ati ntiwemere kugaragara ku yindi kamera usibye baba kuri mise ariko nanone amafaranga ariyongera oye ashobora kwiyongera ariko se ko turi muri show busy nk'ubu hari ibintu byiza bijya bibaho busy nyine harasamo na business ariko muhireka nkubwire wowe baragufashe bakuzanye ku gitangazamakuru nk'uko uvuga ati wenda rugero kiguhemba nka sex mu boss akaza gakora ati rero wa musorewe ndabona ukuntu witwara ari sawa ngwino nzankukubita wenda 700 cyangwa 800 cyangwa 1000 noneho wowe nta handi wemere kugaragara uzabyanga se uvuge ngo ndashaka nago wabyanga
ariko showbiz yaka yakubakitswe mu rwego kugira ngo niba wenda yago wenda we yamaze ku provinga we ni hano ushaka gusanga Sonya Karine mu wenda ugasanga Cano yakoreye ikiganiro indi yakoreye ikiganiro indi yakoreye ikiganiro ariko system iyo system igakora hano nabaze neza ku umuntu urazamweze na ikiganiro cyangwa se azamukoresha nabazamukoresha ese ndimbati ne yabaye umunyamakuru nitwabibonye wasigaye ari umunyamakuru afata mikoro urumva kandi yari umuntu kandi nawe kugira ngo agwe ikiganiro nuko abaze neza ko nawe yagigukuraho nawe rega yari umuntu yari umuntu nyine ubuganira mu bamwe babaganira urumva yari umutumirwa n'ese ubwo iri rutangaza makuru urabonera yikurekereza hehe hano ushaka gusanga umuntu agafata Cano yamara gufata Cano agahita yita umuntu runaka mbwa ati Cano ngwino tuyikwitira ariko ubuyikoraho uguma Kora kiyo Cano wundi nta kazi kandi yarimo gukora cyangwa se umuntu babonye ko hari ikintu bamubyazamo kandi kigize ute kigomba kumushyura amafaranga nabo bakagira ute bakabona amafaranga guhindura Cano izina ntago ari ibintu bigoye ukayitirira umuntu buri abantu baribaje baribaza ngo se ngo ndimbati ngo Cano ngo yayikuye ngo y'abantu bangana gutya ni Cano yahinduwe izina barayimwitirira none ubu ni yitwi None ubu yiswiye mwizina. Eh. Ariko nawe ni umukozi. Nawe ni umukozi. Eh. Yese urumva ibintu bibwo bitagiye kuzamo no business no bakajya bakoresha umuntu. Ariko mugambire iminyungu runaka. None se ariko bamukoresheje bashaka umubyaza mu musaruro. Nawe uwo musaruro akawubona. Ntacyo bitwaye. Umva nta kibazo kiri. Ntacyo bitwaye rwose. Ahubwo kugira ngo babone. Ahubwo ikibi ndi kubona kirimo kuba ikibazo. Niba nabyita ngo kwarimo n'ikibazo wenda ki cy'ubushobozi buke n'ugufata abanyamakuru cyangwa se ugafata umunyamakuru ukamuvanaho yarari mbona ko harimo nakantu kishyari cyangwa se ari kuvuga ngo iriya Cano reka dushakisha uburyo tuyifloppingisha yikubite hasi ive ku isoko cyangwa se natwe niba ari ibiraka natwe tubibone ibyo byo kwamamaza n'ibiki natwe tubona abantu none se wowe bagakoresha uburyo kugira ngo babaheze amafaranga bahita bava kuri iyo Cano ni flopping ubundi yabe yizamuke bibonere na bibiraka cyangwa se bibonere amafaranga nyine na viewership muri rusange urebye bona nk'umuntu uzahungabana iyo Cano ivuyeho abantu gutyo ninde uhungabana ni nyiri Cano nyine nyiri boss nyiri iyo Cano n'ese umukozi nyine ko ari umukozi uko ameze nk'ihene cyangwa se kameze nk'umwana umwana nyine ayabonye umuntu wese umugusha neza cyangwa se umuhakeya ahita musanga ntiwajyaho ubwo boss yaba yarina n'ese umwana yajya hano bamubwirwa bamuhondagura cyangwa se bamukubita hoya ahita ajyana abone ugiye kumugusha neza sanjye nibagende biri ibice bivuga ngo rero aba ba boss bitwa ngo bamaze igihe muri iyi game bamaze kubona ko batagomba gushora cyane mu banyamakuru biba ngombwa yuko ikintu bagiye gukora ari ukujya bahemba amafaranga make bagakorera ahubwo bagashaka uburyo bahubwo bavana amafaranga menshi mu bikorwa baba bakoze none umunyamakuru we yamara kubona nk'amafaranga hembwa kwa kubura benshi bara mu banyamakuru muri iyi minsi aho bava bakagira benshi bara na dashboard bagira ni handi nawe usanga areba Cano nk'uyirebera kuri telefone nawe yireba nk'uko umuntu mu viewer wundi nawe ari kureba ugasanga access yo kwa uploadinga nayagira iyo ikinasabwa n'ukuba uwa mukameramana agomba kumushutinga ama kumushutinga akagira akabyeditinga akabitanga akabihereza muri iminsi yasigaye ari n'abamanager none babo nuza ama YouTube hakaba ni manager hari ishinzwe kugira ute kwa uploadinga no gushyira ama titre nabo uhembwa urumva ko amafaranga muri iminsi ari kurya abantu benshi ahubwo bya bintu birimo amafaranga urumva bagafata umuntu wo kujya ya uploadinga gusa ushinzwe kugira ngo managing iyo Cano cyangwa se zo Cano abata akazi kawe naka no kugenda bakeditinga amara kuditinga gatagoreza flash y'ibiganiro ukaprodinga ugasanga wa munyamakuru we nayo kugitike narabona muri dashboard y'iwabo ukuntu hasa abona afashe mikoro ni ugufata mikoro bikarangira we akareba ko views nibura kuri nuzira iriya page nyine nuza YouTube ari kuri ako ikiganiro cyarebwa ari soma ku commentary nkuko nange nzisoma ni ikibazo gikomeye Uyu munsi rero icyo nshaka kugira ngo namwe mpange mumbwire ngo ese iyi business ishingiye kuba abanyamakuru mu kujya bavaranwa kuri Cano bajyanwa ku zindi Cano ni ikintu cyiza cyo kugira ngo wenda izindi Cano ziyubake ese kuba barimo kubikora nuko aba boss bamwe babuze amafaranga yo kwishyura abakozi babo kugira ngo bakomeze kuri izindi Cano bakore ese koko ni mu buryo bwo kugira ngo
cano zimwe zirwangi zindi cano kugira ngo zifloppinge zigwe hasi koko nibyo nibyo mubona birimo kubaho cyangwa se ese koko nibyo bigambiriwe kwa ko ngiye nabimenye ngiye binera ubwoba ndicira ndibaza ngo ese ni gute umuntu yatekerereza undi kugira ngo yumve ko agomba kumukubita hasi kugira ngo ejo yaca no yitwaga ngo bako bahanganiye ku isoko nayo izaba itakiri ku murongo ikiza nuko ugeranije na zazindi zose wabanje bavuze basenye yego zirajegera zirajegera ariko nyuma y'igihe zirongera zikiyubaka zikazamuka ariko be bitandukanye bura uri reka mbwize ukuri ufashe nka viewership nibura wenda y'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri ugafata na viewership wenda y'umwaka umwe ndo uyu munsi ubona ko arimo difere eh tubona statistique zitandukanye eh kwako ni handi no kugira ngo umenye ko ibintu biba byagoranye n'aryo ko nuko umunyamakuru ejo arakoze ejo biranze nyine ubonye audience nawe ni nyeye agahita ajya handi ugeranyije niyo wabonaga ukabona ni duke eh agahita ajya handi ukibwira yuko ashaka kubabuza amafaranga ariko ushaka gusaba amafaranga bamuhaye babona ahubwo ari menshi kurusha yobwo arimo gukorera none se wabona nk'igisubizo cyake muri ibyo ngibyo ari nk'iki igisubizo nyine ugura abona ko bari abanyamakuru benshi kintu kigiye kuba rwose bagiye kwishingira cano baje bi hosting kwako nakubita kuri cano singa akabona bari kujya mu mezi amafaranga makeya kandi abona bamuvunisha areta shinga cano arashingiye eh bareta bamera nka bakirema baze babakasa mutwe bacinga cano bagiye birirwa bavuga niyo batatumira abantu nabo baje bihemba kwako uyu munsi niba ari ikintu isigaye kinagoye niba ino cano ya dynamic uyu munsi nta biganiro bagiye wenda bya hatari cyangwa se iby'abatumirwa wenda barenze ni Djihad ni urebwa ni uriho ariko cano zirebwa cyane nkinshi ntago ari abatumirwa ntago ari abatumirwa sanga ari abanyamakuru bivuga ngo rero bazafata umwanya kugira ngo bamaganire kuri abatumirwa bashaka amafaranga menshi none bajye umunyamakuru we ajye ayicara kuri kamera vuge nkuko nanjye ndi kuvuga eh niko bizigiye kugira akoresho bite birangira usanga yanarebwe wa mutumirwa ejo nazahamagarwe ahubwo ikintu kizabona uko uzasanga ba batumirwa ejo nejo tuzabanwe tuzabibagirwa aya bazongera baze nkuko baje bakubwiye ati wambabariye koko tugakora eh ajya abona amazi nk'icyumweru nta muntu umuhamagaye nta muntu umutumiye ahita avuga ati babanyagwa noneho zo korono banyweho amaboko yibagiwe nicyo kintu kigiye kuzabaho nese uyu munsi ntari nka cano ngiye natanga nk'uru rugero nuko nashaka kuzivuga ariko usanga nta mutumirwa bagira eh kuri mikora akavuga kandi akarebwa bakamureba neza cyane bakamureba mu kimbo cyo kuba yatumira wenda abo bantu usabande bande bose ko abishyura kandi utwo dufaranga nzatugura internet cyangwa se nge nitegesha mu ngiye kuri tele akanabagaburira akabategera ugasanga noneho nta nubwo barebwe kuri utuko yari kuza kicaraho rwose kandi ngo yamaze no kumwishyura ugasanga bise mutera ikibazo gikomeye cyo kuvuga ngo se bundi bano batumirwa bo bazamarira iki cyado biragoye rero ariko abadukurikira cyangwa se aka kanya abantu turi kumwe muze kutugira amasi cyangwa se muze kutubwira ngo ese koko iyi ni competition irakwiriye kuba cyane imwe ishobora kuba yareberera mu mbo n'indi kavuga ati cyane reka dushakisha uburyo tuyambura abakozi bayo natwe ubwo twubaka ibyacu kandi twese dukorera ku muyoboro umwe aha reka jado reka dusubikira byo byose wenda badukurikiranye wenda baraza kutubwira muri commentaire ati se koko ibintu birakwiye si iki bintu koko nibishoboka cyangwa se ibintu byakwamagara ngo bagure kute kubera ko aba boss bari kurira bamwe bafite amafaranga baje ari bashyashye abandi bamaze imigihe n'amafaranga bafite bafite ibibazo byinshi urumva kwishyura timu y'abantu barenga umunani nabwo byabyo ni ikibazo biba bigoye ese ibi bintu birakwiye cyangwa aba boss batubwira ati byaranze n'ubundi byaranze cyano n'ubundi bazikureho cyangwa se batu ntago bazikureho mubuza aba boss namwe mwakicara imbere yayo genda bona ari ikintu kiza kwa ko no kugurisha cyano uyu munsi sigaye mbona umuntu kizigura urumva nta muntu kizigura rwose ubwo igira ikintu kizaba uzajya ujya muri system muri dashboard nabonye harimo ngayitwa ngo delete my cano ugahita udiritinga cano ugahita ujya kwihingira imyumbati wisi byose barakwishyura ntawakwishyura nyine ubwo cano widiritinze ngo kwa kundi budiritinga nyine akawunti y'umuntu witabye imana wese ubwo cano idafite abakozi izakora ite cano ibibazo biragoye za dore karo dushimira abantu badukurikiye nizere neza ko bazakomeza kugira ngo tubane nabo mu biganiro byacu bya buri munsi ndetse bajye duhana ku mantere ku biganiro tubagezaho kubera ko
nabyo tuba tubikeneye cyane.